nitazana mwimiro uzatuma vuga ibintu kenesi ikipe uri kubona ngangu ngasoje nubwo nayoboye ntaga ariye amakunda afite nayo ifite yigo yizewe nushaka nzakubwira cyahuzura muri gara heregetazi kubangamira abantu yabwiye abafana bare ngo mwege mwaterekereye umuzimu umugwagase bamuze mbihoreza amarira abantu bameze gutya ubibaze yuko uyu kenisi yagiye agafata umuntu w'umunyamakuru sindivuga urunyamakuru akora uramuzi agakora ikintu cy'igipubulisite gisabye abafana ba resha ejo bundi ibintu byabaye muri jazz kabatera gwabonye biri muri tente nahise njya gukura amakuru menye ikintu cyabaye menye impamvu jazz comedy bakoraga mu gatente ko hasi gatonya bajye muri tente nini mitamenye amakuru buriya iriya jazz comedy ubona ahangaha farimesi nawe araragiye nk'abandi bose araragiye nushaka kuvuga n'uwo muntu nzaza muvuga ahangaha ni n'umuntu ukomeye uyu nguyu wita udapasi ari gushaka akazi mu cyo bita isibo ahantu umwanya uyu nguyu Brian yari arimo ari ujya kukoramo uyu iri kiriki ni ukontora cyane uzayago ariko uyu muntu bita ngo udapasi ari kwitwaza izina rya yago agahereye itari kiriki ngiye kuvuga ngo nitse kuri izina ry'umuntu bita karara rero muhuze n'uyu nguyu Jackie muhuze urumva n'uyu muyango Claudine muhuze na Sabi byose mbishyira hano hamwe mbere ku kuntu showbiz nyarwanda aka kanya nimaze kumwanda Yes, reka ngirembe basonzi bifuze komeza kubwonaza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turakora cyane kandi dukunda n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu nyitwa Muhire Jason njye mukomeje kujya mu nani muganiro tubageza no kuri Maisha Entertainment mbabwira ngo namwe mukomeze mudukurikire mukomeze muduhe n'ibitekerezo byanyu uko bigenda byongera tubasha kumenya ngo mukunda iki mushaka iki twabaha iki kugira ngo tujye dukomeza tubane uyu munsi nagarukanye na producer Mike Mob kavukire Nyamirambo aho aje kutuganiriza kugakaramo ke kugapepa ke ndacyari yakavu no kukarinete ke subize banatubwira ngo wagwan bimeze bite bro urar kenshi rampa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 ram urar kenshi awuri hose ndagusuhuje nkubwira ngo nkingurukira kavukira unaje kinguka king oya nokuri witegeka babwira ati mundebe mu nkunde mu nyumve nkingurukira yes nge ndikavukira abanyarwanda wawundi utegurya indimi niyo byabemeze gute nyine ngewe ikintu amaze sobashigana kizangaje bundi naragiye nsobanura ido nido ry'ibintu bya Sabe abantu baragenda baranyaga rwo rangize comment zimbwira amagambo meze kuriya birandenga rero niyo mpamvu ngiye kuzamuka babwira nti ngenda cyari yakavukira Nyamirambo producer Mike Mob niba uzi kunkunda ukabumbona buri gihe cyangwa ukabumva nkumbuye gibishye no muri comment abantu babibone aba diaspora banjye mwabaye iki ko batagure kora himbe ko mutanyine ntago mumbwira byo numushaka ntago mushaka mbaka bazamure amabendera comment za ndashaka kujya muvuga ati kavukira w'abanyarwanda bakwangira iki oya kavukire kavukire ndashaka muri comment ngo kavu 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 urar kenshi ramparampa ukimbona uje imyaka makuru nyeza inono originali originali OG uyu munsi tugarukanye amakuru mashyashya ndetse n'amakuru benshi mba mutazi aho tushaka kujya tuye tuganira ku bintu bitandukanye yabiri muri no showbiz uyu munsi tuzaniye iki sha wallahi man iyi weekende bro ibintu byabayemo hari abavunitse amaguru hari abacitse imitwe none hano nabonye ngo ibirombe byagwiriye mace zabaye nazo warazibonye se nazibonye aho kenisi yavuze ngo
cyangwa uzora muri gara heregetazi kubangamira abantu. Mhm. Yabwiye abafana bare ngo mwege mwaterekereye umuzimu umugwagase. Bamuze mbihoreza amarira. Abantu bameze gutya. Ubibaze yuko uyu kenisi yagiye. Agafata umuntu. Mhm. W'umunyamakuru, sinduvuga urunyamakuru akora uramuzi. Mhm. Agakora ikintu cy'igipublisite gisaje abafana bare sha. Ngubuke bwateguwe ngo Oyoje urabiye. Ubukwe bwateguwe. Ubukwe bwateguwe kugira ngo nesobonye nyine gasugi ngizakira umugore wayo reye. Ngo bazarongora ngo bazasezerana ngo ngo mani na sebya bira bintu barenze. Yuko ngo kuri uwo munsi. Yego. Ngo se muhungu noza nibo bamwe baye musi. Ya kubikara se. Sibyo se. Ako sibira bintu wagite. Umukino wa gasugi na nuza na ngo na reyo. Nyine gasugi ne sirago byumvishe nusa Brianne nusa na Jihad oya Brianne na nusa na semuhungu nusa baremus ago dogor kibara mu gihe cy'ikaba kizarimbamo DJ Maruno umba nawe match kuniteye imivuzo bazavuza gintuze after match bazavuza nizere karama kirimbe abantu mwitonde neza mutabari kunde guseka ibintu byo nababwiye ishobiz abantu uzaje mubona bari mu biro rahantu hose miteza na mwimiro uzatuma uvuga ibintu kenesi ikipe uri kubona ngangu ni gasogi nubwo nayo yoboye ntago ari iki amakunda afite nayo ifite yigo yizewe nushaka nzakubwira ikipe agenze imyaka ingana n'ukicamo ndakwinginze kwa kuri nesiko nago nakubwiye bira bintu ejo bundi ibintu byabaye muri jesco bade nago yabonye bimuri tente nahise njya gukura amakuru menye ikintu cyabaye menye impamvu James Comedy bakoraga mu gatente ko hasi gatonya bajye muri tente nini mitamenya makuru. Mhm. Buriya ira James Comedy donanga Farimer sine wararagiye nk'abandi bose. Eh. Araragiye. Nushaka kuvuga no umuntu nzaza muvuga ngaha. Ni n'umuntu ukomeye. Komeye. Komeye kabisa. Nyine nakabwo kwa kuntu sanga igihugu cyacu kidasiba kurambika akaboko mu bintu y'abanyarwanda ngo babereke ko bashaka kugira ngo akorane mu bintu byo nyine muvoma niba nta mafaranga ufite bagakomezamo capital nyine investment kabanene kandi abona ababara bikunze ni byiza byatari narabikunze ni urya nyine weekend yari nziza byatari mu yari nziza kabisa yari nziza uyu munsi shaka kugira ngo tugarukane n'inkuru ziba zihari cyangwa se ziba ziri mu myidagaduro aho twari turimo kujya tunyura mu tuntu twagiye tuba tudutambukaho twikomereza twigera mu byacu bya showbiz rega nyine nanjye mba mbona nararengeri kuko njye uvuga ikintu ukagice kurande nkaita numva mfite nkaita sanga nfite ama breaking news nk'igihumbi nkaita mpubagoranye ariko ndashaka yonje mbishyira ku murongo abantu nyine basigaye bambwira ati kavukire ko ufite amakuru menshi wagiye uduhereza ariko nkubona ukumbishyira ku murongo nyine tubona sabe yarabaye sabe man sabe yabaye sabe kabisa nge sinshaka no kujya kuvuga kuri sabe kuko nabonye amakuru abantu batazi breaking news uwitwa sabe biravuga yuko amaze gutanga ikirego ubu ngubu umuntu wese uko akoresha ira video bamufasha ari mu muhanda yaguye ira na sorting era nabyemeye ndaka nkubaza ubonye ikiganiro cyabaye uwo bita Big na Jasoy avuga kuri Oda Passi se nyine nta muwe abantu mwegeze impamvu byabaye bigeze amenye impamvu byabaye se icyo ni kimwe yego abantu ntabwo igeze amenye ariko ubuse nabiye ariko baremenye aba Big Energy babakanuye amaso nyine aba Big Energy bamenye ko yasohoye ikiganiro ko ntago azimpamvu yabikoze nyine rega macaho kugira ngo nkiri umucyo abantu bakunda nyine nk'umuntu wabibonye ngiye nsanzwe ngifite amakuru nyine ni ngombwa kugira ngo nze mbice mu bayo asubane abashaka ko yabizi ko tubireke akugimbwira ni wona uko umuntu bizi neza wowe ntabwo uyoboye muri channel yawe na aba Big Energy uyoboye oya barimo benshi mbwira nyine mbwira icyo ngira icyo mvuga vuga wa mfura we kandi mwe ikambwira mana mbona n'ukuri ku imana ibintu ukora ubigenda mu gakinya kandi oya samuka wa mfure batakubiganije n'ibyo ndese ndeka ngo bazi comment zaje kuvuga ngo bashaka kuvukira mu igano byawe ni kangaye babikubwiye twikomereze nyine se ntabwo bazaba nyine kuki yaba kubaje ngo ndashaka kuvukira nese kavukira nyancu ruzi nyanye ne bancaka bashaka mbashyiraho umucyo nyine byumbaza uti kavuki no aba bantu bambwiye ku ibintu ariko nta kintu ajya kumbaza ngo umbwire sintamira barabizi ntatunyenye twa desperate njya wowe nka uri guseka ikise ujye umbwira uti nk'abayobe nk'aba Big Energy nyoboye hanga amaca kugira kavukire uhire igite uvuga uti ahantu numvisha abantu bavuga gutya kandi igira ikintu ivugaho ikigana koze ejo bundi ubwira nabaye ntabwo mwabwumvisha mu minota ingahe nagiye kora muri batangiye guhirita
Warumirwa. Ngemba nakigeze nagiye ku muhanda. Isi yaka. Wanamuvize abantu baravuga muri agora bamuzi. None nageze hariya se kwa bakite bakambwira ati siyaka ntago ari numukozi wangara kubeshya. Ati siyaka bora ntago yaze koranga. Yari nko mama cyacu gadukuburira hanze. Kuvuga ati fata urugisiya. Akayafata ku rugi gabase siyaka. Ninambiye ko nabonye ari umuntu awuzi kwirukanka. Ziranduga ziwe sinzi uko bikoresheje. Nyine isho bizanga amaze gutera imbere guhakana mugenzi wawe si ubwambere ubibonye. Ariko nibyo umuntu akuyakana kandi mwari musanzwe muziranye. Yego, reka mbitambukemo. Yego. Nkakavukire nkimara kugera hanga yatumenya yuko ngunu amaze gushyuwa. Ibintu wabonye angaha umuntu bita Big Energy yago pondate. Abantu bose bagiye mwitsimba uyu ntago ari umuntu akwitsimba. Ukimwitsimba ahita guturumbura. Urugero fata skaitu. Urabintu yamukoreye. Akivuga ngo ngamweje kameza ariko kugira mwondoze. Yese bwa ati ndakumena nago nkinira. Ahita mushyira hanze avuga turugwana narufashije ndugurira igitanda akora ibintu byose avuga ati ndakumenanza ibyo nabyuka ko byabaye yego niyo mpamvu agiye kubona ubona uwitwa yago aka kanya biri kuvuga yuko ari kubarizwa hanze atakino muri Uganda aya ari muri Uganda ariko ndakubwiza ukuri ko njyewe amakuru amaze kwikura muri timu y'abantu haraharuguru ni mu kizuru kandi barabara ese ko rawe ubyo nkunda mvuga sose zanjye ahangaha sugo mu kigano nibo vuga ngo uzabona ba Yakibenda hano uzabona ba Edikenzo hano uzabona kubabona ni ibintu byoroshye kubera kuri amuniga amaze kuba travel aka kanya umuntu bari kumwe ahangaha ni umuntu ufite amafaranga menshi cyane kubera aka kanya amaze kubona nzinga nk'abantu bacu urabona reka tufate urugero wabonye papa cyangwa urumva abura cano yiwe Uwanga kakaya makubita usembivuga nabyo breaking news umuntu kontura cano za papa cyangwa mite muvuga nga mutamuzi siri mu Jesus uyu nguyu ni kontura cano ziwe zose nk'umuntu wewe bita ngo yago nawe afite abantu bakontura cano ziwe uko kontura cano yiwe ni Rick Rick nese reka ngo nkubaze ikintu kimwe utari kumva neza ubu ngubu uwo muntu bitwa Rick Rick kontura cano z'umuntu bita ase niba yaramufashije kuyigarura bivuga ko agomba kwikontura arazi kontura ariko nese uzibye bayi nese wayibye Nese kugufasha kuyigarura bivuga ko amakuru narebye natungu. Bigeze ubona yuko hashtag azayago Mr Giveaway akirishya muri ra jambo. Iki? Mr Giveaway. Warabonye bira bintu mwarabonye bro? Hashtag. Uze gufata telefone urebe neza ku kiganiro. Mr Giveaway. Oya telefone ariko zindi ntese irahari. Ziracya aracyari koresha Mr Giveaway. Reka tubirebe nonaha. Uretubinyereka. Aha, ko nabibonyera. Aha. Doraho nibereye. Aba Big Energy barakumva. Oya none se baranyangira ikigo nyeri byo nabonye. Reka nze turebe. Hashtag Mr Giveaway. Ni nyine reka turebe. Nayibonye ope. Uwashize igihe kingana gute? Reka turebe, reka turebe. Ya go pondate. Nago nakubeshya ibintu navuga na manu kuri mbona nabibonye. Reka tube ku kiganiro cyanyu turebe na ntamanu uza ariho rwose. Cyangwa aba yabyibagiwe. Aya aya aya. Tubatemo Big Energy. Tubatemo Big Energy. Iki si ikiganiro gishyashya? Nicyo kizaho kaganya. Nicyo kizaho mu cyagiye cyane usa cyaho udapasa. Cyaho udapasa. Icya kabiri. Yego. Reka nkurebere. Cyane to akangira uko igenda gake. Ubwo nyine ubwo rwego rwa rugaragaye. Gafona nyine nyine ni umurego nyuma umwaye wowe. Asi ntugashaka kugira ngo mano neza abantu. Oya tubatemo Big Energy. Ibindi waba uri kuvuga uri kubeshya pe. Kazi naje mbikwereka ariko. Wabwo nawe ugomba rwo gusaba imbabazi. Sabe imbabazi yako. Urasaba abantu bazi n'ese ubwo uvuze ibintu kandi tujye kwira turabibura. Eh reka nze naje mbikwereka ariko. Ko ntavuga ibintu ngende kubeshya beshya. Wari wabishyizeho n'uwari waribye cano. Ubwo bugambo uzagende ujye kubwira. Tubate mu Big Energy zahindutse. Ibyo ugomba ashaka kujya amenya ngo wundi ugomba gutuzana screen shooting ahita nyibona. Ndabikwereka ariko. Ese mwari kubwira ntigeze mbona? Bizane. No biburi tusaba imbabazi. Gahunda no gusaba imbabazi. Ntabwo ngiye rasaba yaga imbabazi. Yago musaba imbabazi. Ejo buryo bari mara muturumbuka naga ngiye rashaka mvugira hanga mbere abanyarwanda. Mpavukuruye kumwirukankana. Musaba imbabazi. Ahubwo akwiye kunsaba imbabazi akananshimira. Ntago igihe yari amaze kundya amafaranga bamaze kuyari rya bayajyanye. Ntago naje nka nkamuvuga neza. Nkamuvuga ibintu byiza byo kugira ngo avuge ibintu bibi. Nkamusaba imbabazi. Ubuse nishimwe ryo kumwandiye amafaranga yanjye. Nuko migoye ke hashtag ngirigeze kwibona ko ibyo bigano byawe. Kandi mu bigano by'ubu ngubu. Sana amagambo datuma ntangira gushyuwa nka tubwiye na tari serious. Uri gushakisha ibintu bidahari. Cece kari ko mana ntabwo nyamvuga ngiye nabe. Cyangwa twikomereze rero ubiveho. Yego. Koko bamaze kuba konana ni twaka yawe nyine igenda nabe. Ni twaka yanjye n'undi igenda nayo nayo bonye. Erega phone yanjye ni kigoryo imana. Bakumve bakumve. Twikomereje
ariko urumva nyine abantu kugira ngo mborohereze bataza kugira umunego mu kiganiro ndimo ndakora ahangaha urumva je baba we twakwigendeye maye nka yahindutse yahindutse ariko urumva nyine mba naraye maso ndi kuri abantu benshi bamaze babire hari umuntu nange bashatse bayahise nibaza ngo ibyo bintu bihindutse ariko ukibivuga nese mba ntabishatse nuko mba nabishatse nyine ubwo ushaka ko warajijwe warajijwe kandi zamukiranga warajijwe mba ngo warajijwe ncijwe njijwe iki kumva ko kora ibyo ugiye uko ntigemere ibigara bararebye ibigano byinshi warajijwe utangiye kubicinja se oya nese kuri kuri reka nkwere muhere ngiye sibyo nese subizi ko amagara anga nuko gima amagara kugira ngo ngiye uzumbwira amagambo agoryame mane ngiye ntago ndi wabantu bakoresha ibigano basaze oya ngiye sindi wabantu nese umuntu sashobora kwibeshya okay ne niba kubishaka bivuga ko ngiye simbyemera yego kwikomereze kwikomereze ariko ubugabo nubwisubiyeho bwisubira ubugabo navuze yamafuti nayo ko nubuze kubirya ibintu nkabigoreswa bishya muri thumbnail ibihe bya Mr Giveaway ko bihaye ahubwo niba nabibona yisubireho ubu se ibintu bavuze kuri video cyangwa utangiye kuvuga mbuga amagambo menshi iriya video ya Sony bari kuvuga hari ahantu ndatuma ntangiye kuza nimero yayo twikomereze iyo video nayo ni wowe wayifashe se teteka nkuko iguhezi akuziba mbanze nivuge kwanza reka nibwire abantu bankurikira ubundi rero ukajya ubwira ngo ameze nk'umhostinga kuko nari gusanga nta bushobozi ufite bwo kumhostinga nge nzansanga mvuga ibintu byo kuvuga ahangaha wowe uvuga ngaha none wenyine ndya gukora ntago bisiriyase abantu mwese mwabonye urumva iyi nkuru ya Muyango mwese mwahagurutse mwabonye ikintu irimo na trading nka mu Rwanda yamara avuga kuri abintu ariko impamvu mbere ku muntu bita udapasi ni impamvu wa muturumbuye kura kunegwa muturumbuye mfite impamvu na behere hari ahantu ndashaka kugira ngo ido nido umenye impamvu irimo biraba mwabonye umuntu wese ugiye kwitsimba kuri yagugiye wowe n'ibibazo yaranze kumuvugana igihe yaranze guhaguruka abwira aba big energy ngo muhaguruke ikintu cyabaye ni iki ngiki yaravuze ngo nta mwenzi igera mbagirira nanje nzabahura uturo muzamwishari hose ahera ko bita Emirene avuga ukuntu imiryango yiwabo ngari inkora maraso ugenda urabize agera kuri jihad avuga ukuntu si wa wari inkora maraso byose wa ngari no muri gereza ibintu meze nabi ariko yasabye imbabazi ibyo ngibyo ariko yarabivuze nesho cyake ndi kuvuga atavuze ariko yasabye imbabazi whatever ariko ndashaka kujya nitsa ku bintu yavuze cyo ni ikintu kizabona bisobanukirwe neza icyo ndi kubwira nuko uwitwa yago afite ahantu nabagera akarengera ibi nabazi mwese mwarabyumvishe ariko noneho iyo bigeze ku muntu ushaka kugira ngo amusubize ahantu yavuye mu cyobo araguhiritana ntago me naturutse mwagiye kubona umutasi kayito baramuturumbuye biramurenze si we wenyine abo bose bagiye bavuga amagambo bose bavuze amagambo n'abamakaca yarabicara bavuga ati musabe imbabazi ijambo imbabazi ibi imbabazi Philippe yasabye imbabazi ejo abona ngiye kubona mbona umuntu utemerewe nari mu kiganiro ku isibo rwose cyakoze amana yanjye mbega abantu bagira amagambo avuga ibintu bikomeye aravuga ngo Marina ngo ntagarwaye ngo mabona ngo amarinda gifite itoto nk'irya kera abyiza yige jambo ze kugifite kiganiro za kugikora nkavuga ibintu bya byawe mara hantu muzatungurwa abantu mutazi ibi bintu ubugome buri mwabo bantu nabacuhi nkubwi ibintu babu none sigi yari ishyizemo nawe babu babo mwisi wari ibyo nabize nkuru amakuru hari kintu yazi wowe ntago nyazi reka rero mbikubwire uyu mubigera turi kubona ahangaha aba manager announcinze yavuze ko ari manager babiri biwe barimo rakontrola ibintu byi yitsamo wo bitare click ko umuntu wafashe kugira ngo cano igire ubusugire ino ngende nagaruke muri muga mu kibuga ahangaha murabibona neza uyu iri click umanaging account ziwe aterwa n'umuntu ahangaha rero wakije umuriro mubi cyane buri gihe ukajya gusora indirimbo reka none mbivuge gutyo abantu mwese bari mu mukundo ibigano byanjye mujya munde ndabasaje mu nkingurukire nta rwango mfite muri ibi bintu uyu other pass ni umubyeyi banderetse kuri ako kantu sindi buze kurengera ariko kujya gusohora indirimbo ugiye gukora ikintu buri gihe mbere si kugira ngo ugere advance n'amakuru ufite kuri odapasi ko yamaze kubona kandi kazi gashyashya katari ka kandi wari uzwi yarafunguye youtube channel akora ibiganiro odapasi ariko arasanga yari ayifite umaze iminsi abona aposinga ibiganiro yari ayifite ni uko byakora ariko oya ngo usobanure neza iriya youtube channel iracyaha n'ubundi yari asanzwe ayifite manzi si ibintu bizizwe ni uko odapasi biri kuvuga yuko kwanza si no kuvuga umuntu witwa ngiye guterana bivuga DJ Brian mwamubonye DJ Brian mwamubonye hariya yaravuye mu kinya yamaze gusezera ku isibo iyo ntago ari breaking news ni umuranzi nabivuze ku izindi entertainment ubundi je tujye tampo atampiringira mu kiganiro mbite mbikubaza ngaho uzayimubaze ku giti cye urakoze cyane ndaza kumushyigikira tubwiwe
ni gute urumva uri kubona yuko urumva uyu DJ Brian amaze gusezera ikintu cyamaze kuba muhari ahantu ku isibo umunyamakuru amaze gushyiraho mushyashya mbese bamaze kujya mu biganiro by'abamaze barimo baraganira kugira ngo Rukritomaye izaze nyine ari umunyamakuru agomba kuba yarigaragaje ka meme tuzi abanyamakuru benshi bazakora ibya danjanga adafashe umuntu ngo amwitegeke ku gakanu aje avuga ukuntu ariwe wamukoreye ibintu nawe yigaragaza umunyamakuru si ubyibuka kwanza bitavuga n'ibi bintu ajya kuri Arabia ntabwo mwabibonye uyo dapasi si mwabibonye kuri Arabia yego se yavuga se ko agiye kugenda ajya kugaragaza indirimbo ye nshyashya si byarangiye hari igiserikiriki kandi wese ko iki kintu akubwiye bwa mbere nyitsaho ndakubwira ngo umutari kiriki umuntu ukontorora akawunti ziwe cyangwa se akawunti akontorora abantu afasha harimo na yago none ikintu kibaje ni uko uyu nguyu yagiye kwitwaza izina rya yago urumva aherege tari kiriki abantu muri kumva iki kintu kiri aho ngaho umwe n'umwanzi wundi ndarashaka kugira ngo itsimbe kundi muntu ndi okay reka nkwere ku buryo rworoshye uyu iri kiriki ni ukontorora cyane za yago ariko uyu muntu bita ngo dapasa ari kwitwaza izina rya yago agaherege tari kiriki yego ibi bintu ntabwo rubuza kujya mu muryango mvuga ukuntu bari abantu muri muryango ninjye mpara ndavuga ibintu mutazi na narengere nisange ni mu buroko kubera ko abenshi bazi no kubivuga aha ngaha muri showbiz kandi barabizi ibyo bintu ndabizi neza ngiye ndabikubwira uyu ni ubuhanga w'inyamirambo ni no munsi ya home ibintu byinshi ndabizi paying attention rero uyu muntu witwaga impamvu mwabonye ari kwe rokete imeze kuriye kuri uyu muntu akanamuvuga n'ibintu bijyanye no kugira ngo umuntu afite ukuntu rwose ngari gatana nk'abandi bakobwa bose binakubwiye ko biri muri showbiz aha ngaha byirukansemo byirukansemo cyane ejo mwagiye kubona ukabona umuntu pafuji region mu Rwanda aha ngaha TB Music aza akajya kuri channel cyakuzaye agiye kuri channel mbiwe ubundi mwagiye mutanga ibiganiro ku bantu nk'abari pafuji ni umuntu wa danje mu Rwanda aha ngaha ni umuntu wakoze imizi igihe kirekire aho kugira ajye kwa jesi kwiza hari ahantu nta kintu kizima yahavugira ngo agiye kirimo supporting yagiye aza nk'aha ngaha azaza hano mu bana beza kubera yuko muhire wenda uyu mujura wibye n'indirimbo y'abandi barabizi ariko ntabwo wari kumuhera igitabo urengeye hari ahantu nawe ntabwo uri intungane ese njye ndi intungane urakoze cyane nyine yagakwiye kuba yaraje nk'aha ngaha mukagira ibiganiro mukagira uko mukorana ni ibintu byiza ntabwo yakwiye kujya kwa jesikwiza jesikwiza utifu udatinya gukora atahita avuga ngo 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 jesikwiza ngo wamusanze arimo arya ibijumba ku muhanda ngo amukubita urushyi arasuze iyo niyo tete niba ko bigana ntabwo navuze mpande yanjye abanyamakuru abanyamakuru baturuka he muri gukurikirana showbiz mwebwe ariko na Patrick ura nono Patrick nawe kwanza ariko njyana namuherege tarabizi nama njye mbaze amakuru yiwe urengeye kuvuga paza ariko nubu barabizi urantangiye se twikomereze mbagira ngo ukiri umucyo ni ukuri kuri abintu yego reka pasi ujye umenya kare n'umutangiza pasi nyine yaguye mu maboko mabi amurira nabi nicyo nakoze ibitato nka biriya mujye mumurenganya ku ruhande rwiwe ni umutangizi kuri jesikwiza jesikwiza uzi ibintu yakoze afata abantu nka babura inguni akabaherageta akabavuga amagambo mabi agafata uruntu rumeze nk'urusaza rwapfuye muri 80 akavuga ati dore sosha ibyo ntabwo ubizi nanitsa kuri riba icyo kintu bakivuzeho jesikwiza sicaye mu gihugu aha ngaha sameze neza ndahita nkubwira n'imiriro ya jack ubundi wowe rero utuma nzamuka nabwo atuma ikiganiro cye gikora ntatunga oya mbabarira mbabaruzamo mpite nzamuka gutya ibintu mwabonye kuri oda pasi aha ngaha urumva uri guhereje tari kiriki kuri musubirizo impamvu irahari ni ukubera ko ashaka kugenda kuze puratifomu ye n'abantu bari kubukoresha bamubonemo icyiza buri izakura izakura kubera yuko mwagiye kubona mubona umuntu nka tayikuri ndahiro si mujya mukubira aha ngaha iki gipeti mukagiza aho kugica kuri iyi cano mukagishyira aha ngaha kino gipeti ndetse kugira ngo gitere imbere icyo byagenze gute uyu tayikuri ndahiro kugira ngo atere imbere byamusabye kugira ngo afate umuntu nka Bruce Melody amwiteneke ku gakanu afate Casper w'inshuti yiwe ndabivuga nimushake mu nyange ndabize baranyanga wasanga nawe uri kungenda runono abantu benshi murabizi ahangaha muri showbiz yafashe umuntu bita Bruce Melody amwiteneke kwa kano babura ukuntu abigenza ringanira ugaje arakumira baravuga ati ngwino tuguhe akazi muri wane hara muri hara uvuga neza ibintu byacu muri cya gisitu hari cya kizo bakoramo ntago ari green lounge kimihondo hariya uhita ngo ukira iranzu 155 am aho yakara akabari ka koti gaheri kigali univasi bamuhama akazi ibyo ntabwo byagaragaye se bamaze kuma nyine bamutumburamo baramwoga ati twabonye ibihugu rwawe kubera yuko buriya ariko akubwira gutamika akayenyeri didi mani mvuga ibintu byiwe ntabwo wamutambitse igihumbi cy'idolari agahita atangira gusohora indirimbo zose Bruce Melody yasohora indirimbo agapostinga yatahiyeyo mufite ikibazo muri gushaka kugira ngo murye amafaranga mutavunikiye mwasebeje
ni kimwe rero nk'uko uri kubona abanyamakuru bari gushaka kugira ngo bakuze izina ryabo bagira na chance kugira ngo bakore biri kubasaba yakoresha izina imbaraga. Breaking news, uyu nguyu without the pass ari gushaka akazi mu cyo bita isibo ahantu mwanya Bruce uyu nguyu Brian yari arimo ari ujya kukoramo kandi niba nari kubeshya neza ibintu byamaze ari gukonfirima aba ntago rero bizima ibintu urumva yego niyo mpamvu ugomba gutuza nkabanza nkubwirira ahangaha impamvu uri kubona ahangaha showbiz yose ifite ikibazo ejo bundi numvise ijambo Murangira Thierry yavuze ubwe aravuga ati wari uzi neza gushobora gukora icyakora murandasi ahangaha kuri internet igihe n'ukimyaka bagukatira kikavamo imyaka icumi kuzamura mwabonye ba Jean Paul ibyo arimo arazira yavuze nabi umuntu birangira umuntu amujyanye mu nkiko aramubwira ati dore yakoze sorting same nk'ibyabaye kuri uyu muntu Sabe ntabwo ari izina ryoroshye ahangaha muri showbiz niyo mpamvu mbabwira ngo aka kara kagambare kandi uko rangira sinaje ngo mbivuga ahangaha niba naravuze kuri Big Town naravuze nti aba bantu muri kubona ahangaha muri showbiz nyarwanda kwaza no kwizina entertainment narabivuze bafite ubugome barashaka kugira ngo bangizanye fata iyi ngagi inkuru yawe iyi ngiyi bitame bimeze nk'aho ari ibijumba junditse ntabwo mwamubonye ibintu byose kuba mubona bigana bigiye gushobora kugira ngo supporting sosiyete nyarwanda ni ukwangiza abadiyasipora namwe mugafata ugenyeri mugakanda ngo wavuze mugakandira abantu muri kwangiza ibintu kandi babona akaye kari kujya gahunda wari uzi neza ko aka kanya umuhanzi asabwa gukosora indirimbo bikaba ikibazo ejo bundi The Ben yavuze ngo iki uyu muziki birarangiye igihe barandika ibintu byose barandika uzareba najya gukora igitaramo muri arena abantu barabizi ko ajya gukora igitaramo ahangaha breaking news aravuga ibintu Young Grace ubamaze ubarimo arapanga kujya Dubai nawe mu gitaramo sha uriya muntu izina rye ugiye kumujyana uramuzi rivuga sha natabye akorebye filime ubusa se ngo kopeje oya nabonye company sha ko ya mutu reka akuri mujye muvuga ibintu bamwita Batman iyo wamutumiye se Batman zo wajyaye se pifura burade wajyaje na pifura ushaka gusanga bamwiteye se Batman si filime ntituzizi gine nayo ngukopeje ngo se nari gukopeje ngo uvuge ikintu biragucanze asa wundi muri showbiz wowe urimo nago ndimo jya ku ruhande njye ufata abantu bibisazo bakire kuri channel babwire bagamba ibigori sindimo nk'abantu bibigori ujye ufata abantu nyine batari serious ari gukira rwade man mwararengeranye reka nivugire ibi bintu mwamaje kubona umuntu bita badiramu uyu nguyu n'umuntu wazanye amafaranga muri showbiz nyarwanda araribwa ashiramo aravuga ati asigaye mwerekanye ajyane ejo bundi mara namwigijeho igihe yari kwa Emirene avuga amagambo avuga ati bati wambara biriya bipantaro n'ibipoketi n'amatatuwaje sinamwiteza ubu ngubu bwa buzima none yarataga nshingeze mugeze habi kibikenzi nari aho ngaho ibintu se yabivuze se ubundi yaranitaranze intera imbere uyu badirama mwaramubonye ejo bundi ariko yafashe umuntu uyu munyamakuru wiwe niwe umuzi wa munyamakuru bamwita ngo iki ndabizi ko umuzi bamwita sebo uyu munyamakuru sebo ese ubundi hari ahantu yigeze akora hadanduze yakoze kwa Yongwe nawe nyine ubyumve ejo bundi ntabwo wafashe umuntu wita Yongwe mukajya gukora ibintu by'amapanka uri kumwe n'uyu cyakoze rika nawe ujye ureba ibiganda ujye ubimenye kezerika ibintu mwakoze kubera mwabonaga ba mwaba bishye bigakunda ni sese bamusengeye karakarakarakaraka nasaraga mpita mbivuga bivuge erika se abantu benshi baramu aka abantu benshi baramuzi uyu kezerika wari uri kumwe n'inshuti yewe jihadi bafatanyaga mu asosiyasiyo yabo biriya bintu amakuru mutazi mbere ko ajya kujya hanze bahamagaye Yongwe mu rusengero ngo ajya gusengera Erika ahamagara bakameramani nkawe wowe bwawe wowe na Jedi umwe muhari mujya gufata ikiganiro urazi na cya politike kuri icano mwabiganira ngo aza musengere ngo Yongwe ahanure ukuntu ngo agiye kujya muri Amerika kandi ari wabikoze wowe na Erika mwabipanze Yongwe ngo mubo murasapotinga none ngo umunyamakuru ngo wakoragayo ngo sebo cyakoze sebo wowe ngo muziko ngo ntabimenye rero ngo mwacecetse ngo muziko ngo ntabuze kubimenya ntabwo wamisha amakuru ntabwo ushobora nakubajije ngo ese kubera iki utigeze umbwira yuko uyu munyamakuru utayikuri mwamuhaye kontara uracece kubugira ibanga ngo waza kuyambwira kandi ntabwo nabiyoberwa nahita mbimenya n'imita mike ntubikate mu kiganiro Jedi ese si umutumirwa ni umutumirwa ariko kuri kontara y'amafaranga angahe yavuge ntabwo wagize ubura nondo yavuge mbere yakwinye ikiganiro yavuge yakwiye ikiganiro ni umutumirwa nk'abandi nk'uko nabese badiramu ceceka si cyangwa amagambo ufite kontara ye angahe inde njyewe
Njye nta kontra mfite bro. None se bimeze bit. Nawe uri umuturi koko nawe. Njye kavukire ntago ama kontra ngo ubone amafaranga nyishyuye mane. Sawa rero. Urwego rwaye nawe turarubona. Oya, urwego rwanje se ruwe. Urwego rwanje ruragaragara nyiruguri kuri uwo. Urikomereze se urikomereze. Urabona urushya gute? Eh? Urabona urushya gute urwego rwanje? Ko ndaranasinze ndi gushaka makuru. Ndakubyanga abantu bose mukabikunda. Aba diaspora muga cyakoza mane. Muzamuru tudarapo twana mutuyengera icyumba sabye. Abantu bamenye ko kavukira ijambo kavukira atari abantu gukirirwaho. Twikomereze. Fite inkuru mane muhi za danje. Inkuru njye kuvuga hanga irakomeye. Uyu baderama muri kubona hanga. Ni umunyamakuru witwa Sebo. Wakoraga kwa Yongwe. Muri kubona bira bintu bamara gukora nyuma yabo bafata umuntu nka DJ Adams bakamuzana akavuga amagambo y'amangambore. Ntakunze. Uyu DJ Adams umuziki bananiye agafata abo DJ akabitendekaho nyuma ashaka kugira ngo azane umwana w'umuhungu. Muri umukobwa w'umukobwa. Ni umuhungu ariko. Umuhungu cyane umuhungu aho gafite n'akandi gakobwa bagenda bakorana wena cyakoza mane reka umukobwa wa mwana umuhungu ari kushaka kujya umukobwa ne bakorana mu kiganiro wena mbata bijanda muza kwashyira mama wa school ngo bakayumva ngo mama wa school shikuman nyine itangaza ko ryabaye zero scam umwana bakorana na mbata bura mukobwa mbata nyine mbata nyine nawe mbata Baba arimo kubatabata. Omeri kigo kimushyigusekeje. Mane zikutse nyinkuranye nyicamo kabiri. Abantu reka ngomeze niyo kurumuriro. Uyu badera mutari kubona hangaha afite uko gukomeye muri showbiz hangaha. N'umunyamakuru yazanye afite uko gukomeye. Mitegaruka kuri uyu nguyu. Jesus Christ uri kubona hangaha afite uko gukomeye afite ibintu bakora muri showbiz. N'abanyamakuru bose ngiye kubavuga ba Patrick Detain. Mwabumvisha ibintu bakora. Ceceka, ceceka, ceceka. Mwabumvisha ibintu bakora nyine ndakumvisha nyine wabyumvisha urumva yego abantu murebe neza ndaza kubabwira nandi mazina ahangaha witebutse ku munota dumba se mudumba uyu gunagara agiye kuzana inkuru z'ukuntu ngo umugore wa DBN urumva Pamela uwikeza yego ndi ndaye ngo nyenyirebye ngo mori ufite ikibazo tukagacha mu gitondo cy'akora Jihad yasenya amagambo arimo aravuga ngo ngiyendebye ngo Pamela ngo babone maracira ngacira ngacira iyo nangwa yabonye barimo akora cyo assessment za sorting ariko bikitse ko ari abanyamakuru bose mu Rwanda bafite akaho kadanye muri showbiz angaha bidatinze mubona no mu bintu bya danje kuko banashyize n'amafoto yabo hanze barimo bari Jake Ngofu bakirisha ibitsina byabo yego ibyo ni ibintu bidasubirwa benshi mwarabibonye big energy arabaturumbuye nta mikino mwitegaruka kuri iki kintu amazina yose mwumvisha angaha muri showbiz nyarwanda abanyita Cedric bakazuka bosi niba ngiye kavukire mutangira kumbona angaha kuri cano ntaraje nkitse kuri amazina kari abantu b'imyanda angaha b'ingurube babi cyane bakora ibintu bibi biciye mu mucyo inako biciye mu mwanda ntaze nkavuga ibintu byagiye bimenansa abana bakora imizi cyangwa mu Rwanda itiku ryamaze guhaguruka ngiye kumva numva bamwe mu hanze batayivuga ngo nka DBN batavuga ngo ngi ibintu birarambiranye ngo baratanye gukora ibintu ngo ibintu birabarenze ngo birubwo gukora ibintu bibi ese DBN nkubaze ibintu ntaga niwe mwabyikoreye Bruce Melody wasanga ikibazo nagiye fite simwe mwabyikoreye ibi bintu yego Muhame amwe imisikanye buragaciro mwabikoze muziko muri rwe mu kirubanda rugufi abana babandagara ngo badakora imiziki none namwe bibagarutseho izo ngaruka mbizi bagezeho mutangiye kubona bibangije ndagaruka nitsa ku iri jina ry'umuntu ita muyango usubira inyuma ho gatonya kuko na inkuru shingiye ndi kubabwira gutyo ndi gusase ntago ndazamuka urumva Jedi amakuru tari kumva ngaha ni ukubera yuko abanyamakuru bose nakubwira hangaha fata kasuku urumva abanyita Cedric abadekati Godfather n'abandi bantu bose bakora inkuru zitari impact ku kintu kimwe kizima ari kugira ngo bakore menance bangize abantu babavuge nabi naraje mvuga ukuntu anga dumba ajya compostinga ndi kumwe ifege 10 akabishyira nzi ibyo biri kugira ngo abantu akunde bambone nabi ndi kumwe ifege ubundi birenze ni ibintu birenze ko umuntu ari kwingaraga eh ni nyamiramba bro ntuzanze eh kandi nyamiramba maniga ineno ise yego kandi tabarwanda iremeye mu gihugu cy'u Rwanda eh nimo gisina bonye ngabantu bemeye kuzinga bisaba kugira ngo batange ibicere urambaze iki twikomereze kavuki urakoze cyane komeza nkwitishe uyu Jean Paul muwe mumaze kubona ari mu buroko bira bintu kiryo ziraga ni ibintu nk'ibi ngibi nkahita nitsa kuri izina ry'umuntu bita Jack na Clara yego sha abantu bose uri kubona hangaha bafite ibintu bagiye bakora bituma abantu bagenda bajya mu magereza bagafungwa kubera ko ari makuru cyo bita influence y'ibintu bibi ndiye kuvuga ngo nitsa kuri izina ry'umuntu bita Clara rero muhuze n'uyu nguyu Jack muhuze urumva n'uyu muyango Claudine muhuze na Sabe byose mbishyira hano hamwe mbere gukuru showbiz nyarwanda aka kanyu nimaze kumwanda cyangwa se ibi ni ibintu rete yamaze kubakorera sirajanga ejo bundi nako namushyize ku izina entertainment mujye kura kuri channel bita izina entertainment nashyize inkuru y'ukuntu
Ribu yamaze kubona ikintu bya showbiz nyarwanda n'ama kampani agenda afasha abahanzi bimaze kuba ikibazo ashyiraho ubungu bamaze gukora icyo bita ngo inama irimo yamaze no gukorwa ubungubu bataratoranya abayobozi bagomba gushyiraho icyo bita ngo ese banahita nka asosiyasiyo na asosiyasiyo ifasha abanyamakuru ba YouTube kwitandukanya n'abanyamakuru basanzwe kuko urabizi ko abanyamakuru basanzwe bafite amakarita ya RMC ese ubundi uragera we muhiye genda yigira nayigira genda yigira wakora iki kinyamakuru nese ubushaka umuryango wa kera ukorana na Sabe aguturumbura reka sha nawe genda umunyamakuru wemewe n'amategeko ikarita se yihe yihuse nese ushaka ibyangwa byanjye uza kuyinyaka nyuma nyiko oya ako ntumukije udatubwira mu kiganiro hanga tureke we narakurambiwe ubundi bintu byawe ntacyo cyo kiri ku murongo ushaka nyikwereke ibihe ushaka nyikwereke ibihe yinyereke byamfata umwari imyaka inga nibo wabifite ufite nk'ayandi yafata ku mavuta ariko abayi duguseke iki sinakibwisa cyangwa ikomereze reka nizamukire abantu mwese mwamaze kubona amazina mu Rwanda hangaha nyuma yo ribi ikije kugira ivuga ngo baraza gufunga abantu badakora ibintu byanye n'ibintu itangazwa kuri ushaka iki kintu mwakibonye yego ira myaka 10 nibajije ngewe ubwanye ngo barekatira ndewe sigire nde kubera ko abantu bose bari kuvuga ngo ku mwandiko wanjye bose bakoze ibi bintu bagiye bamenansa abantu babafunze showbiz mu Rwanda itagarara ibaze nyine bafashe badirama n'umukozi we bagafata kasuku urumva kazunguka bose uyu kazunguka bose naje kubwira ibintu none barimo namushinja urumva Decati Godfather urumva nyine abandi bantu bose kuko no mungu nabo nyine bamaze kujya muri amaradio kuko niba tuzi neza ibintu abana amaradio binakora auditorium za rani zabo sha sibo ntuzambwire ngira radio sha man nkubwiza uko iradio bitisi uyu bosi wayo irasirikisi yakoze inyo kugira ngo ahitemo ari abahanzi nako n'abahanzi n'abanyamakuru biriya bintu ntabwo bakoresha udutero za layini z'ibinyamakuru bisanzwe mwarabibonye niyo mpamvu iyi radisi bonayo radari ndayishyiramo ibinyamakuru byo ku ma YouTube kubera ko ibintu bakora nyine ntabwo bitinya kugira ngo umuntu aheregete mugenzi we si ubwa mbere twagiye tubibona yego abanyamakuru nka bapunditi abanyamakuru nka cyakoze uyu nguyu na Ribe namwikijeho ingagi nkuru nabonye cyane yayigurishije pundite ese iyi ngiyi isa gikubwira nayo icyo pundite icyo nanyi kubwira cyane pundite yari hari giye akavuga ngo cyane pundite bayibye wari ubizi neza ko iracyo ramaze kwigurisha we na exdira ibyo byarabaye araza aragenda afata cyane yindi ahita pundite araje kwanze nta nakazi yari afite kiragi umuntu wamufashije ni umunyamakuru muri kuri time bamuha ikinyamakuru aramubwira ati kita izina ryawe none yamaze kujya ku isoko nayo cyangwa se umurega nta gasengeye ibinyamakuru byose baramwirukanye nkabona winywera amata kitoto ubundi tiwasebye reka mbite ngo ikikira umuherereye ibi ni kubona ahangaha twabonye amanyamakuru Ribu yagiye yitsaho ivuga ukuntu ibikorwa byabo bidashimishije bidakunzwe n'ahantu ahangaha mbite ngo ku izina Clara Clara ntabwo yari azanye video umuntu bita Sabe yaguye hanze akazana n'inkuru ukuntu ngo yavuye gucamba gucemana njya kugusambana bivuga gutyo mu kinyarwanda cyumvikane niyo muntu wabizanye ahangaha kandi icyo utari kumva ni kimwe ni uko aba bantu bose bamaze gutangirwa ibirego muri Ribu bitewe n'abantu bagiye basorutinga baharasinga kuko Sabe kiriya kirego biravugwa yuko breaking news abantu batabizi yamaze gutanga ikirego muri Ribu biriya bintu ntabwo yabikunze nubwo yabyemeye ko ari we ntabwo yabikunze niyo mpamvu abafite uburyo bagenda bamaze kugera muri za Uganda bari bageze za Canada bari kwiruka urumva iki kintu uri kubona ahangaha uwitwa Clara mwamaze kubona yuko ari gufata umuntu bita Jackie Ribu yakumiriye kuri ruriya rwego inshuro eshatu Jean Paul baramaze kumpamagara inshuro zingahe muri Ribu bamwiyama saa inshuro niba ari bamaze kumwiyama inshuro nk'eshatu asa ubundi abikubaza aho utari jarasi uramfashe iki sha yego ibyo bibaza nka jarasi ko n'umuntu amukoreshaga none asigaye arafashe undi muntu ngo umusesengurire nubwo avuga ibintu bya politiki oya ese ejo muntu wumvishe Scove yamubaza ibintu yavuze ibintu yavuze warabyumvishe bamubaza se ko bavuga yuko ngo ufite umuntu ngo muri ego ngo uravuga ngo bagaceceka ho gati ibintu wumvishe ibintu yavuze wapi si nyina politiki ngendera kuri ibi bintu tuzamura nanjye ni nka Jean Paul turi gusangira ibigori wabikora ndabaza abanyamakuru mwabikora mugatuma nisanga hari ahantu
Ni yo mpamvu nawe wajya wakina ngo ni yo mpamvu wajya wakina ngo ni yo mpamvu nawe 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 wajya wakina ngo ni y
cyangwa se ari kwa kundi bavuga ibintu kugira ngo nyine bareba umuntu ukuntu yakora uyu Jackie bamamaga inshuro nyinshi yagwaragiye mu supporting amufashe kumuha ikiganiro yarangiye amubwira ati nimo urakoresha abantu bataka ntago ari ngombwa kanono uri kwataka umuntu ufite imico y'abakobwa nyuma yaba musanze no kwikinisha ku mavideo hanze ngo nashaka iyi video ijye hanze ngo nonge ngo nafite umushake ngo ariko video ngo ntago ari ngombwa ngo wayifashe ngo nyine yafusobanura n'ibintu tumvikana ubu bwambare bw'amavideo ari kujya hanze nyuma mugiye kwita kuri video y'umuntu ita muyango uyu muyango uri kubona ahangaha urumva iyi video yagiye hanze kuri ako biramirya yagiye ahantu yabihakanye muri space wabyumvishe ariko ushobora kwibaza ngo ni ndamu hostings Godfather si Godfather yaje ntago uyumvishe aba bakazuka boss ntago ari kizuru kimwe n'abara ntago nakubwiye aba Jessica ntago ari kimwe n'abara abantu kuko mwagiye kora mwumva bito da pass kasuka aramwuri amagambo yavuze ntago mwayumvishe abantu muri kuvuga ibintu ntago mubize bazamukorera album guki bazamukorera album amukorera album se afite ubushobozi bwo gukora album mbi cyane ira studio yemeze nka ari umwo na Ghost Lens irenze ntago meze kimwe ah sende manager muri GS yangera irenze bro studio yangera irenze ngera ngo ndabe gese ko ngubaze ejo n'umpamba gara tukwambura rende he sende mu kazi se bari bakuye mu muryango eh ngo bado basebanya ariko bado mvuga ibintu vuze ikintu beshe mana Nese ko yera bayi nange nkaho mu rusiga acunze umuryango ndagukeje nakunye niko cyane uvuga ibintu beshe twikomereze ariko abanyarwanda ndakwifitiye ubu murabo ndakuzakuza erega mari muhire ibyo ndabizi wongeye kuvuga n'ubu naje gusanga niwe uvuga ngo igisabo kirakubera kireka kikubera n'undi murasa yego abantu mubona ibintu biranga ku mihanda ndaje mbabwira iki kintu ninge umuntu washaka nkubwira amazina anga mu Rwanda y'abantu bafata abandi kugira ngo bakangure kugira ngo bajye mu butinganyi igihugu nka Roma cyangwa ubutaliyani ese bya karere babisoje nyine ndaje ngusobanura neza ni guca inyuma aha yego yego urumva karara se ko naza kumugeraho kwikomeza wamfuraho twikomereze uri kunca kuruga tumavuga iyo nyine oya rago rwose nkwerekere ngero kajye nkoresha ibiganza meze gutya yego yego wamfura mvuga ikintu sinyirangiza twikomereze twikomereze ibihugu muri kubona hanga byamaze kuvumbura yuko ibyo bihugu ndi kubwira Aziya yamaze kubyemera byamaze kugaragara yuko urumva imwe mu nzira iyi miryango LGBTQ ikoresha kugira ngo yemeze abantu ko ari abatinganyi terapi yaje ku mwanya wa mbere ibintu wari ubizi se nabyumvise ibintu terapi na mu muntu uza makuru akwihweswa yego semu rero nkangaha mu Rwanda byamaze kugaragara ko siseme kugira ngo bigishe buriya bintu baca muri showbiz nyarwanda entertainment niho hantu baheregetera abantu uyu karara rero murabona ahangaha wasanga nawe yariye nk'abandi bose kugera zafate Jackie yemera kumwirukansa kubwira bigara kareze neza kwerekana kandi bina Jack akora bigize icyaha uyu munsi kandi baranabitangaje semu nyine nicyo kintu ushaka kugira ngo umbwire ni kubera icyo umuntu asuzugura leta bwa mbere bwa kabiri bwa gatatu kandi tuzi umuntu njye njye mvuga ibintu abantu mukantera amabuye kandi njye sinzi kurya imboga ntabwo uzi umuntu avuze ngo nkwaye amaraso ya Theogene ubu ntabwo ari kurya ibigori ku myaka ine ibi ntabwo wabyumvishe none ahangaha turi kubona abantu bazakandika amafoto bagashyira ari hanze undi akaza agafata umugenzi akamwanika akamushyira ari hanze ukambwira ko showbiz nyarwanda izagira agaciro ryari ukambwira ko uzatabara ibyo nuherehe kuko akavukire njyewe niba uri kumbona wangize ikibazo ngo navuze ngo navuze ibitari byiza abantu bagatare bakanuka niba abantu mbabwiye n'ibintu mutaramenya abantu musoma comment zanjye ukabona abantu muranyandikiye muri comment banuka ntabwo ari abafana basanzwe kuko abangaho barabizi ibyo mvuga ko ari ukuri ahubwo abanyamakuru bamenya ibyo ndi kuvuga ko ni kuva avuga kunda ariko bafata kunda nibo baza bakantuka nibo baza muri comment bakantuka bari abantu icyo niba umenye ko utunze abanyamakuru batukana gusa aribyo bakora gusa kuri kwaza akanswezaza mama akantuka agakora iki byose kandi njye ibyo ngibyo mani ni ibintu bisanzwe izi muhire uyu bita Clara iki utaramenya ni kimwe bamaze kumutangira ikirego muri RIB ibyo bitaraca mu mutyo aka urabekanye se oya reka ibi nabwo aho ntago uzi ko bembera avuga ku mihanda ndi kukumva rwose biravuga yuko Clara bamaze kumutangira ikirego muri RIB yego kandi n'iki utari wamenya ni kimwe
yongeye akora iki bita insubira cyaha afata umuntu witaje akarimo namukoresha ibigano kandi bamaze kuma termination muri YouTube baramubwira ati wowe gwese tugushaka ngaka kumihanda y'abanyarwanda rwo wigisha abantu busambanye cyane cyane ko hari ngingo nabikora bakwishyuye cyane se aha utaje kugira mwiza wese ibigano namukoresha gwamukoresha zarabyereme n'ankara kwaze yazikuguriye cyarise ye ikigano namukoresha kuba n'injugana bakamarogero ndakibagiwe Nisi cyagiye nyine twa turi kuri hoteli baje muri property. Naseka nkubaza. Nta mafaranga wamuhaye cyangwa kimwe yagiye. Aragukunda, aragutembesha, uramutemba. Kujya gukigara cy'ubuntu Jackie? Oya. Haba twa turi gu promoting igitaramo cyawe. Sinzi yagirwa ibintu yavuze akabwira no rero bwamufungira muri aramanye. Yagirwa muragiye ibyo bintu. Nge ntago nakagiye nabivuze man, ntago nagiye ibyo bivuze. Yego. Kano kuri njye macha kujya ntarengera ahubwo mvuga ibintu bishyira mu kura hantu batabona ibintu kuri ducunguze uburyo mwete ducunguze uburyo mwete rero uyu Clara amaze kugaragara yuko amaze kubana nabe nk'abandi bantu niba nabana urabuze ngari gucumbikira ibyaha sibyo se sibigaragara se barasimo barabibona abantu amaze kwirukanwa urutya meze mu buryo iyo numva ndabwira ngo ishobizi nyarwanda ribu njya kwikurikira irayikurikira iherehehe muri showbizi Niba je gukurikira baherehe kuko naje gukoreka rutondo rw'amazina arahangaha uyu Badirama waje wiriza avuga ngo bamure amafaranga byari byo koko bamure amafaranga ariko pay attention nawe arimo arakora ibigize ibyaha ibintu babuje arimo arabikora kare tukara tugasanga no kundi ruhande iribu baregera ibyaha by'abantu mbamo nimeze nk'aita nabikurikirana officially nima muri kubwira ngo njye ubwange nitandukagije n'aba bantu nje ndikavukire ibyacu turabyimenyera yimenyere ndakurivura niyo mpamvu ahantu mu kuvuga ngabwo ngo abantu marakurikira ibibazo byahanga muzabye ntamaze gupfa umuntu ese muye reka tugare nawe ne nakwimye n'ijambo urabyumva ute kuko ibintu nkubwiye hanga ko n'ibintu nkubwiye n'abantu bivuga byo birumvikana cyane cyane ko niba nayo buravuze ati abantu bose bakoze ibiganiro cyangwa se bagiye bakona ibiganiro na Jackie bagerageze babisibe yego kuko bigasibwa kandi barabisibwa bakanahabwaho ningahubwa ati nimuzongere kumutumira kubera yuko twamaze kubona yuko benshi muri mwe mu mwana mwishyuye ati kana byo bigize icyaha uyu munsi Jack akaba bakakwishyura nguze wica umuntu umuvuge nabi umuvuge amagambo mabi fate ba jihad n'abarabose iki kintu bakora ni John wingi uja guhaya amafaranga kuko ikintu mutamenye ni kimwe breaking news bitubabwira n'ibi bintu abantu mwabonye John akora ikigano hari ahantu kwa yago akavanga akajya afite telefone ngiboze akajya gukora ikigano muri Uganda urumva ajanya ama video kugira ngo reka biriya bintu abantu bamaze kuvumura ko bira byari cyo bita ngo plan naranabivuze ko bivugira kuri channel nivuga ukuntu bari batatse umuryango wa Raisa bakabataka bikuye imyenda yose bambaye bavuga tujye kumuhitana urumva iki ushobora kwibaza ngo ese John yingukeye abantu nkije mu buvyo bintu John yinguke ninde muntu avuze ibyo bintu John yingukeye n'ububizi wowe nge naho nze breaking news abantu menye ibintu John yingukeye ko bamupiningiye aba big energy tunyenyere baraturiza niko akuru umuntu akwikira ngo uze wica abantu Bujye zone ibigano yose yagogeza akora agapiringa nimero y'umuntu. None so ugipinga age babikora n'eso uwo bahaye igare. Agapiringa nimero muri comment cyangwa yashyize kuri none kuri title. Oya iko se kuba yaritanze nyine bwo yaritanze. Kuri title. Kuri title zo amafaranga buri yamaze kuri ukuntu angana. Ibaze yago ibaze none yagubwe yatwininze nimero y'umuntu bita Skyto. Ahita abona igitanda yaraga kumukeka. Urukubona none ngo yapininze none si yayipininze ntago yanayipininze ejo. None John bampininge ejo. Si nakoze. Ugango ibyo wakoze byashimwe no witekanye. Ubwo ni kigano cyacu bwo numva kinarangiye. Gishira conclusion reka abantu bamenye ko kavukira njye mana ndavuga ibintu. Yego. Erega ni wowe ugomba kwishyira ubukano kanya. Yego. Conclusion yanjye ndi kubabwira mwege ba desperate muri koresha tunyenyeri mwitwereza aba bantu ko mwazi kubona ko nta kintu bemera gukora. Iri buri ko ntangaha ifite akazi kenshi abantu bari kwiba bari gupfumura amazu bari kwiba inka. Kandi umutekano cyari murakomeza kugira ngo ubungabunge mu Rwanda nga aba bantu nimwe mubateza umurindo wo kugira ngo ibintu byabo birebwe mukumirira kirikare nibasoye ikiganiro kirimo amatiku vamwe ibyo bintu kubera ko aba bantu bose nibamara kubafunga showbiz nacyo bitaba dusigaranye yego ntago nakwishimira ko bose bafunga njyewe ahubwo maganyiza umurindi uyu Bruce Melody n'abantu bari kwivugira kwanza nsebe Bruce Melody yakoze Breaking news. Abantu mutamenye ibyindirimbo Bruce Melody bita photo. Abantu muyizo raise breaking news. Nayo nyuma yaho challenge yayo. Ifoto nyine mwarebonye. Indirimbo ifoto amakuru amaze kumenya amashyashya. Nuko mu ndirimbo ifoto Bruce Melody yagiye gafata ibintu byitwa ishanga bya The Ben n'imana kuri ishanga kuri akuru bya kera ngo bye muri ya video. Abishyira muri video ye. Ngazabigaragaza mu ndirimbo ye. Bisobanuye iki? Ninafashe ishanga akora ya bira bintu byabaye kuri The Ben urumva arimo akuri ishanga urumva fata kumavuta akavuza induru nibyo bintu yafasha bishyira muri video y'indirimbo bita ifoto
bibutsa ko turi mu nyakabanda kuri Urban Breeze. Ako ushima nuka yutanye kwa mabusa ranshima uvuga ati kavuki ibyo kuze nibyanya byo nabeye. Ibyo uvuze n'ukuri. Ahe, unije kampanga. Njankwibutse nta kazi ufite wahangaho. Umunyamakuru nyabaki. Turi mu nyakabanda kuri Urban Breeze ahubwo ufite services zitandukanye zijyanye na sauna ndetse na massage. Bagufite promotion aho ushobora kwatanga ibihumbi 10 byonyine ukabakorerwa sauna na steam igihe kingana n'ukwezi kose ku mafaranga yonyine ibihumbi 10 cyangwa se note 2 z'ibihumbi 5. Numero ya telefone zeho 0794942386 0086. Uzabahamagare bagufitiye abakobwa beza rwose bazagukorera ka massage ugataha wera de cyangwa se ugataha stress zose zagabanutse. Kavuki wakoze cyane. Junampiningira mane ngiye gi mupiringa izindi entertainment nabonye JD kumpiringa si kiyoza bigiramo kandi nkora ibiganiro byinshi. Wakoze cyane. Ndi kubona commentary hano y'umuntu bita DJ Dizo ari kuvuga ati ariko uyu ni producer. Yego DJ Dizo eh wawundurwaye wawundurwaye ni ukuri kw'Imana ngiye di producer DJ Dizo mubwira za abyo ndekandebe amaze kwishyiraho nonaha. Yee mubwira ngo ni producer original indirimbo za Petit Bench. Kibi ndamutse mvuze indirimbo mama rigeze nkora abapeti ntaga indirimbo zabo zakongera gukinwa. Babanga bakavuga ibintu nagiye nkora kuko barabizi neza bavuga n'abanyamakuru. Sinajya kuri ngo mvuga indirimbo nakoze rero ndi murakoze n'inyinshi ya mu Rwanda baranze. Yego. Yego man. Dizo niba unankurikira man. Ngewe ndi producer original anga nyamirambo kavukira original. Ramba ramba shumi. Urari kenshi. Kavukira kagushimire wakoze cyane kandi biganiro byo nakagaruka. Urakoze cyane. Ciao. Urakoze cyane.